Okay, reka dutangire isomo twahariye website. Ahangaha ku muntu uzakurikira ino YouTube channel yanjye azabasha kugenda amenya uko yakora website yiwe, akaba yakorera n'abandi bantu website kuko azaba yamenye ubumenyi buhambaye cyangwa se buhagije bwo gukora website. So njye ugiye kubagezaho aya mahugurwa, aderesi zanjye ziragaragaraho hano. Ngiye kubagezaho amasomo y'ukuntu wa designinga website yawe. Ndabizi neza ko nukurikira aya masomo ngiye kukugezaho uzabasha gukora website yawe ndetse ubashe gukorera n'abandi. So aderesi zanjye hariho website, hariho Facebook, hariho Twitter, hariho WhatsApp number, email. Izi ni aderesi ushobora kunsangaho kugira ngo ubashe gukomeza kumbaza birambuye, cyangwa se ukandika hano muri comment munsi kuri video, urandika comment maze ndaza kugusubiza ikintu uraba utasobanukiwe muri comment, nta kibazo. So reka dukomeze. Nk'uko tubibona uko bakora website step kuri step. Urabona ubundi kugira ngo kuri website nyine ugenda ku murongo, ariko mu bijyanye na internet hari amaterimi menshi ugomba kuzagenda uhura nayo. Niyo mpamvu tugomba gukora byibuze introduction kugira ngo nuhura nayo uzabashe kuyamenya, uzabashe kuyasobanukirwa. Ntabwo twahita dutangira tujye muri pratique dutangire dukore kandi ayo materimu uzahura nayo. Mu gihe rero ugomba kuzahura nayo, tugomba kubanza tukagenda tuyiga. Aho tuzabonamo www, tubonamo HTML, tubonamo HTTP, tubonamo URL, FTR, IP address, tubonamo link, tubonamo browsers, ndetse tuzabonamo n'izindi nyinshi. Tuzabonamo nka web page, tubonamo website ubwayo isobanuye iki, tubona icyo bita home page isobanuye iki, na web server. Ibi byose muri rino somo ribanza turabasha kuza kubireba neza cyane. So muri iri somo ndabasha kubasobanurira aya materimu yose. Yenda hari amaterimu agorana kuyasobanura mu Kinyarwanda, ariko urabasha kumvaho duke uzajya ubasha kuba wayikoreshereza nawe, wayamenya nawe ubwawe ukabasha kuyasobanurira undi muntu. Kandi ndabizi neza ko aya masomo nuyakurikira neza bizagufasha no kujya ukoresha internet uzi icyo ukora, uzi kuba mfunguye iki gisobanuye iki gisobanuye iki ngiki, kandi byose ubikore neza nk'umunyamwuga. So dutangiye kuri ayo materimu, twabonye ko www cyangwa se world wide web nayo ari cyo kintu cya mbere dukunda kubona. Uzarebe kuri internet uvuga ngo www nizopro.com, urabona ino www ikunda gukora nayo, ubona ko ikunda kubanziriza kuri wanditse website cyangwa host name, ugasanga nyine niyo iyitangiye. Iyi www umva ni nk'uruhuririkane cyangwa se nk'amasitoka y'abantu bakoresha ya website runaka. Kugira ngo ubashe kujya kuri internet urumva ko iyi sitoka cyangwa urwo ruhuririkane iyi www ariyo bifashisha, ariko mu gihe bakoresha icyo bita HTML. Iyi HTML rero nawe turaza kuyisobanura. Se iyi HTML mu magambo arambuye yosobanuye iki, ikora ibiki? Nusoma aya magambo urabona igihe ino www yavumbuye cyangwa yabashije kuba designed n'uwayikoze hano. Dukomeje nk'ahangaha, HTML hypertext markup language, iyi nayo yakozwe na wa muntu wakoze www.
nawe arayikora, ariko iyi ngiyi rero nk'uko tubonamo language ni indimi cyangwa usanga ururimi rukoreshwa, yenda uzajya ubona hari ibintu bigaragara kuri interinete kugira ngo bigaragare bimwe na bimwe baba babikoze mu ndimi, ariko izo ndimi zikoreshwa icyo bita amakode. Ayo makode rero nayo tuzayiga, twiga amakode abyara slide, twiga amakode abyara amabara runaka, tuzagenda twiga ayo makode, nawe uzabashe kurushaho kumenya ukuntu wakora website yawe ukoresheje mu buryo bw'amakode. Dukomeje tubona n'icyo bita HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Urumva hano harimo transfer, urumva harimo na protocol. Nk'uko dusanzwe tubizi, protocol ni umuntu ushinzwe nko kwakira abantu cyangwa gushyira abantu ku murongo. Nimba bafashe ikintu cyawe, ibirori byawe ukabishyiramo abaprotocol, bivuze ko bazajya bashyira ibintu ku murongo, ntabwo hazaba akavuyo cyangwa akajagari. Iyi nayo ubwayo ni nk'ayishyira ku murongo y'ama web page cyangwa se bya bintu abantu bari gukoresha internet bafungura, kandi nanone ikabifasha kugira ngo bigere kuri mudasobwa, bive kuri mudasobwa bigere kuri internet, ariko biri ku murongo, bifite ukuntu umurongo bigenderwaho. Biragoye kuba wahita ubyumva cyangwa ngo uhite ubisobanukirwa, ariko ndabizi neza ko uzagenda ubimenya uko uzarushaho ugenda ubimenyera, no mu gihe tuzagera mu bintu bya hosting uzarushaho kubimenya birambuye. URL, iyi ngiyi rero uniform resource locator, ni nayo ni uburyo bwo, ese nakubwira ngo iki, yenda buri website igira ino URL, tuzarushaho kuyimenya ubwo tuzagenda tubasha gukoresha internet, cyangwa nitugera muri pratique y'iri somo. Ahangaha uzabasha gusobanukirwa neza icyo ino isobanuye, kuko akenshi hejuru kuri mudasobwa yawe cyangwa kuri telefone yawe, aho nakwita nk'aho ari kuri title bar, uzasanga akantu kameze ka search, ahantu ariho ushyiramo, haba hari ya URL, hano hari nk'ahantu hari search. Uzarushaho kugenda ubimenya neza ukuntu bikoze. FTP, sorry, this it is P, it is not R, it is P. FTP, File Transfer Protocol. Iki ngiki nacyo nakubwira, iyi harimo file transfer, files transfer, urumva iyi ngiyi kugira ngo habeho icyo bita kwa uploadinga cyangwa se ku downloading, ni uko hagomba kuba hariho no FTR. Nicyo kintu imaze ifasha kuba wavana ikintu kuri mudasobwa yawe ugishyira kuri internet, cyangwa se kuvana ikintu kuri internet ugishyira kuri mudasobwa yawe. Kugira ngo rero kino kintu ino FTR ibaho cyangwa se FTP ibeho, ni uko harimo imbuga runaka zigusaba kubanza gufunguramo konti, ugakora register, ukaza gukora login kugira ngo ubashe gukora bya bintu. Harimo n'izo ubikora utarinze gufungura konti. Ahangaha tuziga ukuntu wakiretinga konti yawe kuri Gmail, ikabasha kugufasha mu byo uba urimo uragenda ukora. So iyi ni introduction turiho, noneho uzumva bari kuvuga icyo bita IP address. IP address cyangwa se internet protocol address, iyi nayo uyirebye ni nk'umuyoboro wa internet ugiye ugizwe n'amamudasobwa agiye ari connected kuri internet, kandi buri mudasobwa ubwayo iba ifite IP address yayo, cyangwa se telefone. Nimvuga mudasobwa ntumve ko telefone zikumiriwe, ntumve ko za tablet zikumiriwe, ni cya kintu cyose kibasha kwagisesinga internet kiba gifite IP address kiranga. Iyi IP address rero ni umubare uranga cya kintu mu gihe kiri kuri internet. Uwo mubare ugabanyijemo ibyiciro bine nk'uko ubibona hano kuri runo rugero. Urugero naguha rero kuri IP address, enda urebye uri nko kuri Facebook ugakora login account yawe yo kuri Facebook,
ntabwo ushobora gukora login, ntabwo ushobora gufungura Facebook page inshuro ebyiri cyangwa ngo login Facebook ebyiri zitandukanye muri browser imwe, kuko IP address ikwemerera yuko browser imwe uyikoreshaho Facebook imwe. Rero mu gihe ugiye kongera gukora login ku yindi konti yawe ya Facebook muri ya browser, kandi IP address y'iyo mudasobwa cyangwa iyo telefone ye ikwemerera gukoreshamo Facebook imwe, ntabwo bikunda. Umva ko uwo ni wo mumaro wa IP address. Uzagenda urushaho gusobanukirwa mu gihe tuzaba turi gukora pratique y'iri somo. So hari links nizo zikunda gukoreshwa cyane, kuko links zishobora kuba ari amafoto, zishobora kuba ari amagambo, zishobora kuba ari interuro ndende. Yes, akenshi bakunda kuyashyira mu mabara y'ubururu. Links rero igufasha kugira ngo uhite ugera ku kintu direct. Uzumva akenshi bari kukubwira ngo kanda kuri no link urebe no video, kanda kuri no links winjire muri group ya WhatsApp, kanda kuri no links ugere ku kintu runaka. Ubwo rero iyo ikanzeho nyine urahagera. Iyi links rero ikunda gukoreshwa cyane. Tuzagenda tureba links uko zikoreshwa. Nk'ubu ugeze kuri internet ugafungura page runaka, haba hariho amapages aba ariho kugira ngo uyifungure ugeremo. Ubwo nuko ari links iba yabayeho kugira ngo nukanda kuri ya pages iti kugeza ku kintu runaka. Tuzarushaho kugenda tumenya ukuntu ushyira links kuri website yawe bitewe n'icyo ushaka ko wa muntu akanda akagiraho. So web browser, ibi byose twabivuze, ariko kugira ngo ugere kuri internet, kugira ngo ubashe gukoresha internet, uzakenera icyo bita web browser. Web browser niyo azagufasha kuba accessing internet. Ushobora kuba ufite mudasobwa idafite web browser n'imwe, ukaba utakoresha internet, cyangwa telefone nayo ubwayo idafite web browser, ukaba utakoresha internet. Rero web browser ni ingenzi kuko ariyo izagufasha. Urugero rw'ama web browser rero harimo nka Mozilla Firefox, Internet Explorer, Google Chrome, hakazaho Opera Mini n'izindi nyinshi cyane mugiye muzi cyangwa se mugiye mukoresha. Ubwoko bwose nubwo ni amabrowser ashobora kubasha kugufasha kuba wakagisesinga internet, ugasura urubuga runaka, ukajya aho ushaka kuba ushaka kugera nyine kureba web page. Nayo ubundi nk'uko website igira amapage menshi, imwe muri ya page wafunguye cyangwa uriho niyo twita web page. Numva enda tuzagenda tubona muri pratique aho uzabasha gusobanukirwa web page icyari cyo. Noneho hari na home page. Noneho nimba ugiye muri search engine ukandikamo www.nizopro.com cyangwa se urundi rubuga runaka rugafunguka, iyo URL imaze gufunguka cyangwa ya website imaze gufunguka, page ya mbere uhingukiraho ukabasha kuba wageraho, iyo niyo bita home page. Akenshi na kenshi home page iba iriho welcome message, welcome to our website, mbega ibiriho amagambo y'ikaze abasha kugukangurira nyine kukwereka website n'imikorere yabo. Akenshi na kenshi nusanga pages nimba hariho home, about us, contact us, service n'izindi pages bitewe n'uko umuntu wubatse urubuga n'ikintu ashaka kurukoresha kiriho. Akenshi nimba ari urubuga rw'amakuru, ntuzasangaho amakuru y'uwo munsi agiye ako kanya, akenshi akunda kujya kuri home page. Muri pratique uzarushaho kugenda umenya home page ni iki. So dusoza rero turavuga website ni iki. Website niyo tugiye kwigaho cyane muri ano masomo yacu. Tuziga ukuntu imikorere yayo, tuziga ukuntu ikora, tuziga ukuntu wayubaka, tuziga ukuntu wayikora ikagaragara ku isi hose, kuko hari uburyo bwinshi bwo kuyubaka. Hari uburyo bwo kuyubaka kuri internet, hari n'uburyo bwo kuyubaka offline. Wamara kubaka offline ukayishakira icyo bita domain name, ukayishakira na hosting se cyangwa se ukayimenyekanisha ahantu hose kugira ngo ibashe kugaragara umuntu uri buyisearching aze kuyigeraho.
ibyo byose tuzabyiga muri ayo masomo yacu. So ndabizi neza ko amasomo yanjye ateguye mu Kinyarwanda. Iyi ni slide, ushobora gukenera ino slide, uranyandikira kuri ino email yanjye iri hano, cyangwa wandika muri comment email yawe. Ikindi nakubwira ngo ukanda subscribe kuri channel yanjye kugira ngo n'andi masomo agiye kuza azajya abasha kukugeraho, kandi uwandike muri comment uko byumva, uko ibintu twahinduraho, ndetse naho n'inyunganizi zawe zirakenewe muri comment. So uko mbashimiye ko mwabashije gukurikira ino video, bibaye byiza wayisangiza n'abandi nabo bakabasha kuyibona. Ni ISOMO, aderesi zanjye zaje kuri page ibanza, ushobora kunkontaktinga nta kibazo. Na isomo ritaha.